Nawe ndagusuhuje cyane kandi guhikaze ukunda ibiganiro bya Vyama Media. Makuru atandukanye mbagenda nkugezaho amakuru avugwa hirya no hino ku isi rwose. Uyu wakoze subscribe ndabigushimira cyane ariko nawe turayikora ikora uyu mwanya rwose kuko biroroshye cyane nuko yabango hari buto yanditse ijambo subscribe warangizaho ukayikandaho kandi ukazogera ka mbere ubwo nyine umunsi ku munsi uzajya bakira amakuru mashyashya rwose. Uyu munsi rero nakugezaho inkuru zidasanzwe nebyiri rwose aho nyereye Musanze umushinjacyaha nyine bwakire dosiye mwarimu ushinzwa gusambanya umwana rwose w'umukobwa aho taruzi imyaka y'ubukure uwo musore nyine yaje kubasambanya umwana naza kureba ukuntu mbikugezaho byose kandi nakugezaho inkuru yindi idasanzwe aho abantu basaga 800 babasurugiruko ndetse n'inkumi baragati nyaka 20 nyaka 30 baje gutabwa muri Yombi rwose na polisi nyuma yuko bamaze bakeko ubujura rwose abenshi nabiganje mu mujyi wa Kigali ariko mu gihugu hose nyine naho bagiye batoranya mu rwose abafite imyitwarire mibi baza kuba bata muri Yombi kugira ngo babaze ahantu bakura amafaranga yo gukodesha amazu ndetse no kunywa mayoga mu gihe rwose badakora ushaka kibaza ngo bimeze bite wowe kora subscribe nkuko namara mbikubwira kandi akazi kanje ni kamwe nako kugezaho ibyo amatwi yabatigeze yumva habe n'umunsi wari mwe rwose nkuko rero umusore w'umwarimu ukomoka mu karere ka Burera harake ko nyine gusambanya umwana w'umukobwa utarageza imyaka y'ubukure uti byaje gute rero ni cyaha buje cyanyine bukuru udukeshi inkuru uvuga ko cyakozwe ku itariki ya 9 Mata mu gikorwa mu mudugudu wa nyira ubuhuha agarika nyamugari murenge wa Nemba akarere ka Burera aho nyine wo musora tuye rwose uyu mwarimu usanzwe yigisha ku kigo cy'amashuri abanza cya Karimbi gerereye hafi yaho nyine uwo mwana w'umukobwa atuye ngo yagiye kumugurira Fanta hafi aho nyine kuri butike none amaze kuyinywa rwose amusaba ko amuherekeza bajyana mu rugo aho uwo mwarimu atuye rwose bivuga ko bamaze kugera yo mwarimu nyine yasabye uwo mukobwa ko bararana arabyemera kuko nyine ngo yamwizeraga ko azamugira umugore rwose baragiye mu gitondo ngo aramwirukana nyuma yo kumusambanya rwose uwo mwana nyine w'umukobwa amaze kugera iwabo mu rugo ababyeyi bamubajije aho yaraye abasobanura uko ararangi n'uwo mwarimu aribwo nyine abahitaga biyambaza urwego rw'ubugenzacyaha aribwo kugira ngo uwo mwarimu akurikiranwe rwose icya cyo gusambanya umwana kikaba nyine gihanwa n'ingingo ijana mwa 33 n'ijana mwa 21 cy'itegeko numero 38 akarongo kabera 2018 ryo kuwa 30 z'ukwa 8 2018 rigena ibyaha n'ibihano muri rusange rwose yabihanijwe n'urukiko rwose ahanishwa icyaha ahanishwa igifungo cy'imyaka 25 nyine gusambanya umwana hajeho izindi nkurikizi runaka nko kwandura indwara zidakira ngo nyine navugamo nka sida ndetse n'ibindi indwara nyine zidakira nawe uri urazumva ahanisho rwose igifungo cya burundu rwose ndetse ni hazabu y'amafaranga menshi cyane rwose ugatanga amafaranga nyuma y'akanyama gato cyane wari kuba wibereye neza bikaragira ufunzwe burundu reka twimukire twebwe twigire ku yandi makuru byacu nago bijye tinda polisi y'u Rwanda yaba yakajije nyine umurego wo kurwanya ubujura kandi ta muri Yombi abasore barirwa mu 100 bake ko nyine kugira uruhare muri ibyo bikorwa by'ubugizi bwa dabi asistant commissioner of police ICP poza yagumira umuyobozi wa polisi mu gace ka imbere mu gihugu nyine hagati mu gihugu kwa mbere ushije yemeje ko nyine hafashwe urubyiruko rufite hagati imyaka 20 n'imyaka 30 nk'uko rwose polisi ibitangaza ngo byibuze nyine urubyiruko rusaga 100 rwagize uruhare mu bujura bwatawe muri Yombi mu mezi abirashize mu mujyi hirya no hino
hino mu gihugu abenshi muri bo bakaba bari mu mujyi wa Kigali. Uyu muhigo nyine uje mu rwego rwo gusubiza umuhamagaro w'abaturage nyine gukemura ibibazo by'ubujura bikomeje kwiyongera mu gihugu. Abenshi nyine mu rubyiruko rwatawe muri Yombi bivuga ko nyine bari abaretse ishuri mu gihe bamwe nyine bari barigeze kunyura ahanyine. Uyu mu polisi rwose ushinzwe umutekano imbere mu gihugu yitogomera nyine yashimangiye ko akamaro ko gutanga amakuru ku gihe ku bantu bakekwa ndetse n'abantu ubujura bujyanye no kwiba vuba cyane. Yagaragaje ko nyine urubyiruko rwatawe muri Yombi rwasangaga rutuye mu baturage mu ngo z'abantu cyangwa se abaturage anamagara nyine anagaragaza ko badafite uburyo bwemewe bwo kwinjiza amafaranga nubwo nyine bakoresha amafaranga menshi mu kunywa inzoga cyangwa se no gukodesha amazu babamo rwose. Ati nyine tugomba kubabaza aho bakura amafaranga yo kunywa inzoga cyangwa se gukodesha nyamara nyine badakora kugira ngo babone amafaranga. Nicyo gikorwa kibanze nyine turimo turi kubabaza. Umwe yakomeje yizeza abaturage ko abapolisi n'abandi bashinzwe umutekano bakurikiranira hafi urubyiruko nyine rwishora mu bujura. Anashishikariza nyine itangazamakuru kugira uruhare mu gusangiza aya makuru nyine ku bantu bikekwa ko bakoresha ibyaha rwose. Umuvugizi wa polisi CP John Bosco Kabera we ngiye gushimangira ubwitange bwa polisi mu gukemura ubujura n'ibindi bikorwa binyuranyije n'amategeko. Anasaba ko nyine habaho umufatanye no guhana amakuru nyine mu gihe mu buri kantu kose no ku muntu cyangwa imyenda y'ibyaha bidutsiko by'abanyabyaha. Kubera yagize ati nyine turizeza ko abaturage ko ikibazo cy'ubujura gikemuka kandi nyine polisi ikaba yarongereye ibikorwa byo kuyirwanya rwose. Kimwe n'ibikorwa byose binyuranyije n'amategeko ni inshingano za polisi kurinda umutekano w'abantu n'umutungo wabo rwose. Yasabye kandi abaturage kumenyesha polisi begereye cyangwa se babinyujije mu itumanaho rya RNP ndetse no ku mbuga nkoranyambaga kugira ngo nyine babone ibisubizo byihuse. Kabera yagiriye inama abagize uruhare mu bikorwa by'ubugizi bwa nabi kwirinda imyitwarire nk'iyo ahubwo nyine bagakora business zemewe n'amategeko mu kwirinda nyine ko hafungirwa impamvu zishobora kwirindwa rwose. Amategeko y'u Rwanda ubujura buhanishwa igifungo kuva ku mwaka umwe kitarengeje imyaka ibiri n'ihazabu y'amafaranga atari munsi ya miliyoni imwe kandi atarengeje miliyoni ebyiri imirimo ifitiye igihugu akamaro mu gihe cy'amezi atandatu cyangwa se ibihano byombi rwose ukabihabwa. Igihano nyine kikuba kabiri iyo nyine umujura bwakozwe binyuze mu kwangiza kurira cyangwa se gutunga urufunguzo rwibye niba ubujura bwarakozwe nijoro cyangwa se niba ubujura bwarakozwe n'abantu barenze umwe. Ubujura bukabije buhanishwa igihano cy'igifungo hagati y'imyaka 5 n'irindwi n'ihazabu y'amafaranga ari hagati ya miliyoni 3 na miliyoni 5 rwose. Urumva ko nyine kari ibihano biba bitoroshye habe nakanakanzunya nayo ngo kuri rumva ko ubujura bugenda bufata indi ntera mu gihugu cy'u Rwanda. Ariko nyine polisi y'u Rwanda nayo iri maso kugira ngo rwose igende ikemura ibyo bibazo muri rusange. Kugira ngo nyine bukurikiranye via ama media amakuru atandukanye ajye bagenda gugezaho amakuru avugwa hirya no hino ku isi. Ubaye utarakora subscribe bayikuru uyu mwanya rwose nanyine ngajya nza guha amakuru ari updates kandi amakuru meza ameze fresh ameze